iyo tureba uburyo abantu barimo kudohoka mu kutubahiriza amabwiriza yo kwirinda kovide cumi n'icyenda twavuga yuko ishusho y'umunsi atari nziza icyo kibanza cyumvikanye kandi turajya tubwira abantu bose bari hano badukurikiye cyangwa se n'abatumva ko buri umwe wabifitemo uruhare agomba kwisuzuma kuva ku kabari no ku bindi byose bivuga mu mabwiriza tutajya ku kabari ariko noneho ku buryo bw'umwihariko ku kijyanye n'akabari bigaragara ko nk'uko nyakubahwa mbere yarabivuze utubari tutarafungurwa twarafata uganira abantu bagafatwa bari mu tubari dukora dukinze dukingiye inyuma ariko imbere bakora twarabivuze ariko twanavuze yuko ejo bundi amabwiriza asohoka yuko abazafungura batari bahabwa uburenganzira biterwa n'amabwiriza yuko noneho tuzafungirwa inyuma nagira ngo kugira ngo wumve ntuze imibare dufite n'ishusho y'umunsi ndetse n'amabwiriza mbanze unyemere nyire muri aya mabwiriza kugira ngo n'abatarayumvishije bayumvishije bayumve neza ni amabwiriza yatanzwe na minikomu hashingiwe ku byemezo by'inama minisiteri yateranye ku itariki makumyabiri n'imwe nzeri ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe yemerewe utubari gusubukura ibikorwa hakurikizwa ingamba zo kwirinda korona virusi no gukumira icyorezo cya covid cumi n'icyenda minisiteri y'ubucuruzi n'inganda Minicom ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere aradibi bashyizeho amabwiriza agenga ifungurwa ry'utubari ibigomba kubahirizwa icyambere akabari gafungurwa ni agafite icyemezo cy'ubucuruzi gitangwa na RDB cyangwa akabari gafite ipatanti itangwa n'umurenge bikemerera gutanga serivisi z'akabari icya kabiri amasaha yo gufungura no gufunga utubari akurikiza gahunda rusange ya leta igena amasaha y'ibikorwa by'ubucuruzi byemerewe gukorerwamo icya gatatu utubari tugomba gushyira aho binjirira uburyo bwo gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune cyangwa n'umuti wabugenewe handitse na tayiza icya kane mu kabari aho bicara hagomba gushyirwa ikimenyetso kiharanga kandi hakubahirizwa intera ya metero imwe n'igice hagati y'intebe n'indi icya gatanu utubari tugomba gushyiraho uburyo bwo kwishyurana hakoreshejwe ikoranabuhanga kandi abatugana bagashishikarizwa kubukoresha icya gatandatu akabari kagomba kugira umukozi cyangwa abakozi bashinzwe kugenzura ishyirwa mu bikorwa by'amabwiriza yo kwirinda covid cumi n'icyenda uwo mukozi cyangwa se abakozi bagomba kuba bafite umwambaro ubaranga w'ibara ry'umuhondo Icya karindwi inzugi n'amadirishya by'utubari bigomba kuba bifunguye kugira ngo umwuka ushobore kwinjiramo n'uburyo buhagije kandi aho bishoboka abakiriya bagaherwa serivisi hanze openi sipesi kandi hagakomeza kubahiriza amabwiriza yo kwirinda covid cumi n'icyenda icya munani ahakorerwa ubucuruzi bw'utubari hagomba kubahiriza amabwiriza y'isuku ashyirwaho n'inzego zibishinzwe ingingo ya cyenda rero hanyuma buri muntu wese winjira mu kabari agomba kuba yambaye agapfukamunwa iyo wumvise ibi tuvuze ndagira ngo mvuge ko iyo ukurikije nanone mu igenzura twakoze kuva itariki makumyabiri n'ebyiri kugera ejo hashize iyo ubonye abantu bafatiwe mu tubari batara utubari dukora tutara uburenganzira cyangwa tutari muri ririya cyiciro cy'ibyangombwa twemererwa n'ibyangombwa bitangwa na rdb cyangwa n'umurenge wakumirwa mu ntara y’Iburasirazuba abantu bagera muri magana ane mirongo irindwi n'abarindwi mu mujyi wa kigali abantu bagera muri magana atatu n'icyenda mu majyaruguru magana mirongo inani n'umunani mu majyepfo magana magana mirongo itanu n'atandatu mu burengerazuba ijana n'icyenda muri abo ngabo rero hano icyagaragaye ni uko abantu noneho biyongereyeho n'ikindi hari abantu mirongo itandatu na bane bafashwe bari hano mu murenge wa kacyiru mu karere ka gasabo babyina banywa ariko banabyina bivuze iki bivuze yuko akabari nubwo kemewe gufungura hari abirangeyeho akabyiniro ariko watangiye unabivuga ku rupapuro rw'umuhondo hariho akabari nta utubyiniro cyangwa se akabyiniro karimo rabu buwate ntabwo ari uko ibyo byanditse kuri rero rupapuro ntabwo ntekereza ko ababyandikaga bibagiwe kwandika utubyiniro cyangwa ngo nayiti oya ushatse kubyina utubyiniro kuvuga utubyiniro no kubyandika ni ingombajwi enye zirimo igihekane kimwe ndetse zirimo ingirango n'ingombajwi nk'eshanu hariho n'intururo y'utubyiniro ariko abantu birengereho utubyiniro cyangwa na itukarabu uru ni urugero urwa kabiri ni abantu mirongo itandatu na none bafashe na none hano muri kacyiru muri karabu banywa babyinira abantu bagera muri mirongo itatu na none bafashwe muri kanombe muri kicukiro iyo urebye rero iyi mibare yose turimo kuvuga ikigaragara ni ibintu bibiri icya mbere ni uko hari abantu kugeza ubu bigifatwa bagifatwa bigora kubera ko bigora kubahiriza amabwiriza yo kwirinda covid kuyageraho gusa byibuze bagahora bari hasi yayo ubwo ntabwo ndaza kugera ku mibare yabo dufata batambaye udupfukamunwa hari abantu nabo bavuga batireka tuyubahirize ariko twirengerezeho kugira ngo atarekose ubundi kandi tuyibona twarabonye igihe imodoka zari zemerewe gutwara abantu mirongo itanu ku ijana mugashyiramo abantu kuzuza twarabonye mu gihe mu bukwe hari hemewe gusa ubukwe bukorewe imihango ikorewe imbere y'ubutegetsi no mu kiliziya abantu bakiyongeraho resebusiyo turimo turabibona mu tubari aho twemerewe gufungura twujuje ibyangombwa abantu bakiyongereraho neti karabuze cyangwa se tubyinirwa icyo twagira ngo tuvuge n'iki inyungu zo gukora ibitemewe numva nta muntu zifite akamaro ingaruka yazo ni igihombo ndatanga urugero nk'aho hantu bafatiye abantu babyina bari bafunguye akabari hagafungwa amezi atatu bagacibwa amande y'ibihumbi magana mirongo itanu niba nibuka neza nyakubahwa meyangira ngo nawe arabizi nyuma reka tuvuge inyuma y'icyumweru kimwe cyangwa nyuma y'ibyumweru bitatu utubyino ntidufunguke akajyaho amabwiriza tugenga uwo muntu akaba ari akaza akazaba akagifunze n'akabyinuko akazaba akagifunze inyungu iri hehe rero kubera iki abantu batubahiriza amabwiriza ariho ariho uko yakabaye kubera iki abantu bakunda kwirengereza ku byemewe cyangwa se ubundi bakajya hanze hasi y'ibyemewe inyungu urabizira turimo kubona turagira ngo tuvuge rero yuko ishusho y'umunsi

ubu yavuye muri guma mu rugo nagwa turere biba saa kumi n'ebyiri bibasa mtoya saa mbiri saa tatu saa yinni saa tanu niho bigeze baracyafatwa magana ane mirongo itanu mirongo itandatu na batanu na batanu imoto ijana na mirongo ine n'enye amagare yo ntihagirana amatara sinzi ku byumva ikindi ni abantu muri rusange rero uba ugaragara ko barimo kunywa inzoga za kontwari zazimya kwa mbere yavugaga zitemewe zitemewe n'umurenge bitewe na rdb bakabivanga aha icyo twavuga ni uko abantu bakwiye kumva ko nta rujijo ruri muri ibi ntabwo ikintu kitanditse hano ntabwo ari uko urwego rwakibagiraga hari n'abavuga ngo reka ngo buriya ubundi gufungura akaba ari intu ngo ngira ngo baribekeye ntabwo bibeshye akabyiniro utubari leta ikirabu ntabwo bigoye kwandika ntabwo utubyiniro turafungura kugira ngo abantu barabyitiranyije frank cyane rero ndavuga ko bishoboka igisabwa gusa ni disipuline no kumva icyo ushaka icyo ugamije kugeraho kuko uburyo bwo kugira ngo ukigereho buhari amabwiriza ahari numva bidakwiye kwiyambogamiza kugira ngo rero abantu bose nyine babyumve neza ngenagira mu bige ibintu bike cyane nk'inzozo icya mbere ni ukureba aho tuvuye n'aho tugeze n'aho tujya ntibatekereze igihe cyaguma mu rugo guma mu karere batekereze kafyu cyangwa se amasaha y'ingendo yemewe ari saa kumi n'ebyiri bibuke igihe byari saa moya hari ubwo bagiye bavuga ngo bitere impanuka bibuke ari saa mbiri bibuke ari saa tatu bibuke ari saa ine bamenye ko tugeze saa tanu bakwiye gukora ibishoboka byose rero kugira ngo bibe saa sita cyangwa se bibe na mu gitondo bwacyeye ibyo numba ari cyo ikintu cyo cyose gisabwa kugira ngo bigerweho nicyo umuturage akwiye gukora icya kabiri indahira mbwira abantu yuko nta guhanga udushya nta guhanga udushya urenga ku mabwiriza yo kwirinda kovide cumi n'icyenda yarabivuze ngo ni inovasiyo nta inovashoni iyo ari yo yose cyangwa se guhanga udushya nk'uturarito twose ukwiye gukora urenga ku mabwiriza yasohotse yanditse yo kwirinda kovide cumi n'icyenda ariko ahubwo inovashoni cyangwa se guhanga agashya kazatuma kungana inzego mu kwirinda kino cyorezo yabivuze inzego zose zizabyakira icya gatatu n'utu ture tugaragara yuko haboneka imibare zeru n'utu tubari twagaragaye yuko ejo bapimye bakabona yuko nta bantu barwaye cyangwa se wenda aho bagiye uyu munsi mu nsengero bakabona nta bantu barwaye nyamuneka bamenye yuko nta mabwiriza yabakuriyeho kwirinda covid cumi n'icyenda icya kane bibuke yuko abantu tujya tubibona ku mbuga nkoranyambaga iyo hapfuye abantu batatu cyangwa bane cyangwa batanu cyangwa se harwaye abantu bakeya ugasanga baravuze bati rwose ariko nibagire vuba abakomore nta gipimo fatizo nta gipimo ntarengwa cyashyizwe cyashyizweho rwego rwose cyemerewe cy'uko abantu bicwa na kovide cyangwa bayirwara ntacyo mu rero ni ukuyirinda icya nyuma nta kuduhuka ni bo bahereza ingamba zose zashyizweho zaba izireba abaturage muri rusange mu gihugu zaba izitangwa na minisiteri cyangwa n'ibigo bitandukanye